Nzu y'aba Ababumbira. Ababumbira ni Yes. ubwa mbere mbumvise. Yes. Mbabone muri commentaire basi babiri cyangwa batatu. Bandike. Nta mubumbira twabona, ni ubwa mbere mbumvise iyo nzu, ni ubwa mbere nyumvise. Yes. Ajya mu nzu zingahe? Ni nyinshi, bavuga nka 24. Noneho iyo ni inzu nto, nicyo gituma wenda utarayumva. Iyo twagize ikibazo nawe Sabe, nkujyana muri iyo nzu. Y'ababumbira. Yes, bakaca urubanza. Aho? Aho. Mu muryango? Mu muryango, bageza byita gukubita inkoni hasi. Gukubita inkoni hasi. Yes, kandi ibintu byabaye nje nawe bikaba turi Rusizi, tukabisorera Abanyamurenge b'abasaza batize. Bo mu nzu nyine bo y'ababumbira. Mu nzu yanyu, bakavuga ngo Sabe uratsinzwe. Bakanaguca ikiru. Bakakubwira ati: "Ishura kandi uratanga n'inzoga y'abagabo kuko waduteranyije." Wadanadutesheje igihe. Wadutesheje igihe, ukanga. Ukanga. Ukanga, ukavuga ati: "No, narenganye." Ukajurira. Ukajurira. Ukaja mu basinzira. Ukajya mu yindi nzu. Inzuga nini, ukaja mu basinzira, ukabwira abasinzira ati: "Bandenganyije." Mu babumbira bandenganye. Bandenganyije. Ukaja kwa gasinzira, bakakubwira ati: "Ntago warenganye." Canke basanga nyine warenganye, bakafata mwamurenganyije, n'abaciye rero urubanza mwaruciye nabi, bakagarura inkoni, bakavuga ati: "Ibintu bimeze gutya na gutya." Bakongera bagakubita inkoni hasi. Bagakubita inkoni hasi. Abanyamurenge famille, dushobora kurara nta mata, ariko ntitwarara nta perezida.